Thank you.
wacu ashimwe cyane kandi ahabwe icyubahiro none n'iteka ryose. Tunejejwe n'uko rero Imana yongeye kuturamutsaho twese tugihumeka umwuka wazima. Imana ikaba yongeye kutugaragaza mu bikari byayo tukiri bazima. Umwami abikoze ahabwe icyubahiro. Reka rero twubahe Imana, tuhaguruke ku gutangira amateraniro yacu, dusome igitabo cya Zaburi 133. Ni Zaburi 133, murongo ni uwa mbere, turageza hepfo ku wa gatatu. Turasoma mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Dorere erega ni byiza n'ibyikundiro kw'abavandimwe baturana bahuje. Abatarabona bagumeze bashake, turasubira muri uyu murongo. Dorere erega ni byiza n'iby'igikundiro kw'abavandimwe baturana bahuje. Bimeze nk'amavuta y'igiciro cyinshi yasutswe ku mutwe, agatembera mu bwanwa, bwa Aroni, agatembera ku misozo y'imyenda ye, kandi bimeze nk'ikime cyo kuri Herumoni kimanukira ku misozi y'i Siyoni, kuko aho ariho Uwiteka yategekeye umugisha, ni wo bugingo bw'iteka ryose. Amen. Reka twinginge mwene Data Eritiye atuyoborere isengesho gutangira amateraniro yacu y'uno munsi, kandi nanone mwene Data umwe araza kuba adufasha mu kuririmbisha ndetse dutanga amaturo ku bayazanye. Imana ibahe umugisha. Turasenga. Amen. Data twese mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, kandi urayabuze igishushanyo cyose kize mu izina ryawe mu ijuru. Namwe turagushimiye nanone kuba waturinze, tukaba tuje imbere yawe. Turagusabye kugira ngo tubabare imbere na mbere ibyo twagucumuye byose. Ngaho Mwami turagusabye kugira ngo ubwo tudatunganye aba ari wowe uzaba intungane Mwami. None nurangiza Mwami uze udusobanurire amagambo. Amen. Udusure Mwami mu mitima yacu, tugiye mu Data atuyobore indirimbo. Nta muyaga, nta shuheri, nta masasu.